Amarozi aravuza ubuhuha. Uyu munsi rero muri iki kiganiro ndagira ngo tuze kugaruka ku barozi barimo kugaragara muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, tugaruke ku barozi bari kugaragara mu madini, tugaruke ku barozi barimo kugaragara mu ngo zacu, abarozi bari kugaragara kuri social media, abarozi bari kugaragara mu masoko atandukanye. Abarozi ngira ngo baterewe intebe, ndetse biranagoye, ntabwo inzego za leta zishobora kumenya abantu ko ari abarozi ngo zibihishurirwe. Kubera iki? Nta nubwo umuntu ashobora no gupfa yishwe n'amahembe ngo leta ibimenye, kuko amahembe araza akagukubita mu mbavu, noneho umutima ugahagarara, bakujyana kwa muganga bakavuga ati: "Uyu muntu agize crise y'umutima," umutima urahagarara, nta kindi warenzaho. Amahembe araza akakugubanura igikanu, imitsi ikazamo inuze, bakujyana kwa muganga bakora autopsie bakavuga bati: "Ni mugiga, amaraso yipfunditse mu mitsi," noneho communication y'igihimba cyo hasi no hejuru birahagarara, ubwonko bubura ogisijene, umuntu arapfa. Amahembe araza akagukanda amaso akameneka, bakujyana mu bitaro by'amaso bakavuga bati: "Yagize ibibazo bya zampu by'amaso," bigenda gutya. Niyo mpamvu mubona insengero zabaye nyinshi, ibizira bikikuba inshuro igihumbi. Kandi nyamara niba buriya abasirikare ubundi babaye benshi, igihugu cyakwiriye kugira umutekano. Niba abapolisi babaye benshi mu muhanda, impanuka zakwiriye kugabanyuka. Ni ukubera icyo amadini yabaye menshi, ibizira bikiyongera, ibibi bikiyongera? Amadini arwanya ubusambanyi, arwanya ubusinzi, arwanya amadivorce, amadini arwanya ubupagani. Kuki amadini aba menshi, ubupagani bukiyongera? Bibiliya itubwira yuko ngo Abanyegiputa bari abarozi. Hari ibyiciro bine. Icyiciro cya mbere cyari icyiciro cy'abarozi, icya kabiri kikaba icy'abapfumu, icyiciro cya gatatu kikaba icy'abakonikoni, icyiciro cya kane kikaba icy'abanyabwenge. Ibi byiciro uko ari bine byakoraga gute? Icyiciro cya mbere cy'abarozi ni abarozi barogaga, ariko bakaroga bakoresheje ibintu biri naturel, ibintu bisanzwe biriho bigaragara, bigomba guteranwa bikabyara matière ikoreshwa mu buryo bwo kuroga. Icyiciro cya kabiri cy'abapfumu ni abantu barogaga bakoresheje imbaraga zo kuvumbura no kumenya. Icyiciro cya gatatu nicyo bita abakonikoni. Umukonikoni ni umuntu ushobora gufata ibintu bitagaragara akabibyaza ibigaragara. Noneho umupfumu ni umuntu noneho ushobora kumenya ibintu bihishe, noneho akabihishura. Abarozi, abantu bafata ibi bakabivanga hakavamo umuti wica. Hakaba n'abo bita abanyabwenge. Abanyabwenge ni abantu bize, bafite ubumenyi bakomora mu mashuri. Ubwo bumenyi buba bufite aho bugarukira. Ibyo utize ntabwo uba ubizi, biba bigusaba kubyiga. Ariko umurozi nawe ibyo azi ni ibyo. Ubundi abarozi n'abanyabwenge buriya baba bafite ubumenyi bufite aho butangirira n'aho bugarukira. Iyo umuntu aroga, aba avuga ngo: "Ngifite ubu burozi burica," ariko nubwo nyine aba afite. Umukonikoni rero ni umuntu mugari mu mwuka, n'umupfumu ni umuntu mugari mu mwuka udashobora kurondora ngo umenye aho ibye bitangirira n'aho bigarukira. Aba ari munini cyane, kuko ni abantu baba bakorana n'indi myuka kandi ibarengeje ubushobozi. Ntabwo bakora rero mu bwende bwabo. Ibi byiciro byose byari muri Egiputa. Noneho mbibutse yuko mu gihe cy'umwami Farawo, ubwo Mose yamuhagarariye imbere, aba barozi bashoboye guhindura inzoka. Buriya ni ukuvuga ngo Satani agutera ikintu kigaragara ku buryo kiba kigaragara nyine, ariko kizanywe na Satani. Niyo mpamvu hari abantu benshi mufite indwara zikomoka kuri iyi myuka y'abarozi, mukagira n'ibigeragezo bikomoka kuri iyi myuka y'abarozi. Abarozi bararoga ku gipimo bakuroga ubukene, bakakuroga ubukene, ugakora ugakena, ugacuruza ugakena, ugahinga ugakena, ukaba mu gihugu gikomeye ariko ukabona uri umukene rwose. Abarozi babasha kukuroga ubuswa. Umwana ugasanga avuka kuri se ni umunyabwenge, nyina ni umunyabwenge, ariko ukibaza ubuswa ahantu abukomora. Abadayimoni bagakora mu buryo bw'ubuhanga, umuntu akamukora mu kiganza akavuga ati: "Ubu bwenge ndabutwaye." Ako kanya dayimoni akacunga uwo mwana aho aziga hose kuri iyi si, akamuyabura. Ku buryo abarozi bararoga ku buryo aroga ibishyimbo, ugahura ibishyimbo agomba gukuramo toni, ugakuramo ibiro 80. Ibindi abadayimoni bakabitunda mu buryo bw'umwuka. Nizo mbaraga z'abakonikoni. Nizo mbaraga z'abakonikoni ni ubushobozi bukomeye mu buryo bw'umwuka udashobora kumenya, keretse nyine uhawe imbaraga zo kubimenya. Abarozi barakuroga ku buryo utwara inda. Inda ikamara imyaka 2 iri aho ngaho rwose, kandi abarozi baraguhamije. Kandi abaganga bakavuga ati inda ntishobora kumara imyaka 2. Kandi muganga yakubaga ugapfa. Abarozi niko bakora. Umurozi nuko niko n'umupfumu arakuroga, akakuhambira ku buryo agutandukanya na so, akagutandukanya na nyoko, akagutandukanya n'abana, akagutandukanya n'abavandimwe bawe bose, bakakwanga, ukiberaho rwose. Akavuga ati ndagutanyije, akabitongera, abadayimoni bakabirinda. Agafata ishami ry'igiti akarikokora amashami yose, ati nk'uko iri shami ndikuyeho amashami ngereka bisigaye yonyine, niko kanaka mutandukanije na se, nyina aramwanze, bene nyina baramwanze. Akabitongera ibyo bintu, abadayimoni bakagenda bakabirinda, kandi bigasohora, bikabaho. Abantu benshi bafite za karande, abarozi barakuroga washyingiwe, bakakwima urubyaro, bakagambana. Akavuga ati ugende uyu mwana umumuhe, numara kumuhandaza nanjye mu mwaka. Noneho rero bakakuroga, wajya ujya kwa muganga, muganga afata ibizamini, akavuga ati wa mugore w'intanga zawe n'inzima, umubiri wakora neza. Umugabo bagasanga akora neza, ariko kugira ngo muzabyare bikaba bidashoboka. Abarozi baragiye bakaguhambira. Abarozi bagutwarira ubuzima, bakakumutsa ukamera nk'ibuye ryo ku gasozi, bagatwara icupa ry'amazi cyangwa ikintuza, bakagenda bakabitaba ahantu. Abarozi urabazi. Uyu munsi ndagira ngo tugaruke ku mikorere iremereye y'abarozi binjiye mu buzima bw'abantu. Abarozi bagutesha umutwe, ugata umurongo, ugasanga umuntu wari ufite ubwenge washobora gukora ibi bakamuyobya, nka kwa kundi nyine abahanga bahakinga indege, mujya mubyumva, bakayiyobya, bakayigusha ku kibuga cy'indege bashaka, igata icyerekezo yari ifite. Hari abantu bataye icyerekezo. Umugabo wagata icyerekezo mwarasezeranye, ari umugabo mwiza wuzuye Umwuka Wera, ari umugabo w'umukirisitu, mukabana, mukabyara umwana wa mbere, wa kabiri, ko mwagira ku mwana wa gatatu abarozi bakamuyobya, agahinduka umusinzi, ugakomeza ukararama nk'umufuka w'ishati, ukavuga ngo wenda ngo ni ibihe. Ntabwo ari ibihe, ntabwo ari ibihe. Ni izo bita imbaraga z'imyuka mibi ya Satani. Umenye neza ko iki kintu cyitwa umunyu w'inyanja n'iki kintu bita tungurusumu, ibi ni ibintu abapfumu n'abakonikoni n'abarozi bo muri Egiputa bakoreshaga, bakongeraho n'ikintu cyitwa ibihaza. Ariko abarozi bo muri Egiputa bakoreshaga ibintu bibiri, ibi bintu bitatu mu buvuzi bwabo bw'uburozi. Bakoreshaga ibihaza, bagakoresha tungurusumu, bagakoresha n'umunyu w'inyanja. Abadayimoni rero batoboreye noneho muri uriya munyu, nimo baza. Noneho waba urwaye umutwe, ukawugura, ati ngo uze gufata amazi uyasige mu mutwe. Waba ufite ibibazo mu rugo, ngo uze kunyanyagiza mu buriri aho uryama, ngo urabona amahoro, ngo nujya gusaba akazi, ngo uyu munyu ngo uwisige, ukarabe amazi yawo. Ariko ibi bintu biba birimo imbaraga ya Satani, ni ukugira ngo byinjire muri wewe. Ikindi, mugiye gutangira kujya murwara indwara zirenze izo ngizo, kuko ntabwo Satani bundi, mu gihe uguwe neza unafite amahoro, byagora Satani kugukoresha. Buriya niba hariho nk'umuntu usambana kubera ko akennye, Satani akamukoresha, ntabwo ubukene bushobora kukuvaho. Niba usambana, ubukene bukaba bugutera kujya gusambana n'abagabo, ntabwo ubukene buzakuvaho, buzakugumaho. Kuko buramutse bukuvuyeho, shitani akabugukuraho, wahagarika ibikorwa bye byo kugira gute, byo gusambana. N'ibi bintu rero by'iyi myunyu n'izi za tungurusumu, abantu bari gukoresha ngo bagiriwe inama ngo n'abantu bitwa abavuzi. N'abantu bita abavuzi, ubu ni uburozi bukomeye, uburozi bwinjiye mu madini, aho abantu bazanye amazi aviyo ngo za Kibeho, za Nyaruguru. Amazi y'i Nyaruguru atandukanira he n'amazi y'i Musanze? Amazi y'i Nyaruguru atandukanira he n'amazi yo mu burasirazuba? Bakaba bafite gusa andi mazi bashyiramo, ku buryo bayashyira mu itanki, ubundi abantu bose bafashe kuri iyo tanki bakaba bokojwe cyangwa se borojwe iyo myuka mibi, kandi iyo myuka yagera mu butware bwabo ikababoha, ikabategeka, igatangira no kubakoresha.